Mu gishanga cya Binoni kiri mu murenge wa Mushikiri mu karere ka Kirehe ahatangirijwe igihembwe cy'ihinga ry'umuceri, hari abahinzi bari muri koperative Mushikiri Rice Growers bari gutera umuceri, ariko no ku mbuga hari uhanitse ku buryo hari n'abamaze kujyana ku ruganda rubagurira. Bamwe muri aba bahinzi barishimira igiciro bari kugurirwaho bitandukanye na mbere. Ubuhinzi muri rusange ubu nta kibazo kirimo, uretse imvura nyine ibihe by'imvura naho ubundi nta kibazo gikomeye. Ese baduheraga 300 na 290, ariko ubu ngubu habayeho ubuvugizi, ubu turi guhabwa 545. Ubu nta gihombo, gusa icyo twabasaba nuko mwatukorera ubuvugizi umuceri ugakomeza ukazamuka. Twagira 250 300 ugasanga twahombye, ariko ubu ngubu uko biri tuzagira icyo tubona kubera ko igiciro bakizamuye 545. Umuceri mpinga are 37, umuceri wangejeje kuri byinshi. Umuceri naguzemo amatungo magufi, naguzemo amatungo maremare, noroye inka ifiti yayo. Nsengiyumva Jean Damascene, umuyobozi mukuru w'agateganyo w'uruganda rwa Kirehe Rice rugurira aba bahinzi umusaruro, arasobanura uko borohereza aba bahinzi binyuze mu mikoranire yarwo n'amakoperative ahinga umuceri muri aka karere ka Kirehe. Dukorana n'abahinzi rero, aho twebwe mbere yuko baduha umuceri udatonoye tubaha amafaranga, ndetse ubu tumaze no gutera n'intambwe ku buryo tubaha amafaranga mbere yuko batuzanira umuceri, mbere yuko ndetse banasarura, kugira ngo bitegure mu bikorwa bitandukanye, abakeneye kujyana abana ku mashuri, kwishyura ubwishingizi bw'indwara n'ibindi bakeneye muri rusange. Duhamya neza ko ibyo ari bibafasha, ariko noneho no mu mikoranire isanzwe hari n'ibindi tubafasha, tubaha n'amafaranga nk'inguzanyo ku musaruro kugira ngo bagure ifumbire, imbuto n'ibindi bitandukanye, kubahembera abagoronome batuma umusaruro uzamuka, n'ibindi byinshi bituma nibura habaho ubufatanye. Bigaragara yuko abahinzi batari bonyine kugira ngo babone umusaruro, kuko twese turawukeneye. Ari abahinzi bakeneye amafaranga, ariko n'uruganda rukeneye gucuruza. Umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Zirabatinya Modeste avuga ko bazakomeza gukorana n'izindi nzego bazamura imibereho y'umuhinzi w'umuceri, ariko kandi hari n'icyo asaba aba bahinzi. Turabasaba kuzamura ibihingo ibyera kuri hectare, ariko turanabasaba kubyaza umusaruro amafaranga babona, kuko nk'ubu mwumvishe ko muri koperative bamaze kubona amafaranga yo gufasha abahinzi. Ayo mafaranga akwiye gufasha abaturage kwiteza imbere, abajyana abana ku mashuri, bya bibazo by'ibanze umuturage aba afite, kugira ngo bivemo. Imbaraga ashyiramo ni nyinshi, urebye ririya sayo, guhinga, kubagara umuceri, gushyiramo inyongeramusaruro, kuwumisha. Nk'ubu noneho akazi kabaye kenshi kuko imvura ni nyinshi. Abaturage baracyakomeza kuvuga ko ibiciro bitari byagera ku rwego rungana n'akazi baba bakoze. Ni ibintu tuzakomeza gukorera ubuvugizi muri gahunda zitandukanye duhuriramo n'abayobozi. Ikiro cy'umuceri udatonoye umuhinzi ari kukigurisha amafaranga 545, mu gihe mu mwero wawo ushize atarengaga 400. Mu karere ka Kirehe habarizwa amakoperative ahinga umuceri 6, muri yo 4 ahinga ku buso burenga hegitari 800, niyagurisha umusaruro ku ruganda rwa Kirehe Rice rutunganya toni 25 ku munsi. Kamarade Uwizeye mu karere ka Kirehe.